Amakuru y'urupfu rwa nyakwigendera yamenyekanye ahagana saa 12 za mu gitondo ubwo abaturanyi bamusangaga aho yatsinzwe yamaze kwitaba Imana. Ntago ari uguhanuka, urabona yuko bamukandagiye mu nda, ubundi ari igihe umuntu ahubuka akagwa nyine gutya ukabona yaguye ahita avunika kuko yaguye nikagomya akaryama. Ariko urabona hari amaraso amwe asandaye, urabona bamukandagiye mu nda yambaye gutya bamwambuye n'ipantaro, ubwo surumva ari ukugwa ahubwo bamugiriye n'aburiya bamuhohoteye. Ngiko nabibonye, nabonye umuntu bamwishe nago umuntu yagwa ngo bamukandagire mu mutwe, bamukandagire no mu mpyiko ngo nyine agwe agereke n'akaguruka. Kandi wese urumva bibaho, muzi ku izina rya Kirabura yakoreraga muri gare ku mabisi, turabona ameze nk'umuntu bagiriye nabi. Umutekano ni ukuvuga ngo umutekano ku manwa ntacyo bitwaye, umutekano bumeze neza, ariko hari amasaha y'ijoro ku bantu bakunda kugenda ijoro, cyane cyane abakarani bazinduka bagenda niho bakunda guhura n'ibibazo by'abantu baba baraye amajoro nabo bategereje abo kwambura. Urumva ko niba yari umukarasi wenda ashobora kuba yaje ni yazindutse agiye nko mu kazi agahura n'abagizi ba nabi. Ikindi abantu bari gukeka ko yaba yahirimye, ariko dukurikije turi kubona ntago ari uguhirima, kuko niwahirima no mu mutwe no mu nda urabona ko bamukandagiye. Ariko hari abantu buriya bavuze ko ejo babe bari kumwe nawe, abo nawe urabegera muganire. Hanyuma tuzi ko hano muri Kigali hari ugushakisha ubuzima, abamama babyuka ibicuku bajya kurangura kwa Mutangana n'ahandi, umutekano wabo bawifashe gute cyangwa baba bafite n'impungenge? Ni ukuvuga ngo iyo byanze bikunze urabona ko ahangaha hatuye abantu bakeya bashoboka, urabona ko ni mu nzira itari nziza ku masaha ya nijoro. Nibyo bisambo rero babyitwikiriye iryo joro. Urwanga abamama iyo agize nk'Imana nduzi ko ari Imana nibamwice bakamwambura nk'ishakoshe bariruka. Nabanje kubona Vigo ngirangije gufata ibisambo, ubwo nyine mpita numva ngo ni umuntu wapfiriye ku cya kane, nanjye mpita murura nk'abandi. Narababwiye nti mbese babimenyeshe polisi cyangwa abasirikare akari bakora umutekano, niba gaso n'inkeragutaba bitakunda bahamagaza polisi zikaje, niba zikacuba nk'icyumweru cyangwa bibiri barase babiri z'abaturage batuye mu ngabano z'imirenge ya Jari na Gatsata mu karere ka Gasabo ndetse na Kanyinya mu karere ka Nyarugenge mu mujyi wa Kigali, bavuga ko n'ubundi ahantu bakunze kuhategerwa n'abagizi ba nabi, bityo bakaba bahangayikishijwe n'umutekano muke urangwa muri aka gace. Kora nibyo bisambo, n'ubundi twarahuye gusa sinabimenya mu maso, turahura mbyikangamo, ariko n'ubundi bijya mu nzu biranyiba, ibintu nsanga babijyanye. Garuka cyane cyane kuri mwebwe mukunze gukora ku kazi ka mu gitondo muzimbutse, ndetse wowe hari n'abandi bagenzi bawe bavuga ko bahuye nabyo? Barabambura benshi, barabambura hirya ku gapombo nahari ku cyaremwe gishya ku kiraro gishya, nyine bakatwambura nyine. Hari n'uwo bambuye mama w'uyu mwana, baramwambura isakoshi bahita aho ngaho. Hari umuntu wamuherutse kumbwira ati njyewe baramfashe babuze ikintu batwara bansaba kuryamana nabo ku ngufu. Nanjye ibyo narabyumvishije. Bahubwa bati kuramo imyenda. Uyikuramo. Ngaho kugira ngo bakwishe byagenda bite? Waba bakagenda. None se kuko barabatira? Njyewe ho nahuye n'umuhungu, nakoraga akazi ko kubura muri gare, mpura n'umuhungu niguriye telefoni, anshyiraho icyuma arayinyambura saa 5 z'amanywa, anshyiraho icyuma arayijyana. Z'amanywa cyangwa z'ijoro? Z'amanywa. Oya. Yarayijyana. Bibaho se? Bibaho, njyewe byambayeho nsa kumwereka n'abayobozi baramufunga, ariko bamufunze icyumweru kimwe, ikindi mbona nsanze hano ndi gufura, ariko nta kintu yangize telefoni, ariko yarayijyanye. Ahantu nyine narayimvye kwa mukuru wanjye, hari nka saa 12 ubwo abagabo mbasanga hari hakurya, abagabo mbasanga hari hakurya ari batatu, noneho umwe arambwira ngo ambwira nyine ibigambo by'ibikoza soni ngo subira iriya ngo nyine tubanze dutambuke, noneho ngira gutya mva mu nzu ngaho nimutambuke. Arambwira anuka nyine bitutse ku babyeyi bombi, noneho arangize sinzi ukuntu yanyereye asa nk'ujya hepfo y'inzira, undi muhungu bari bari kumwe aba arankuruye ngo igende ndatambuke. Abonye ndimo kugenda yaje anyirukaho, ubwo nyine nawe mfite inda nk'amezi atandatu, ubwo kunambaraga nari mfite ntaraguye, nyikigwa yaraje anjya hejuru akajya mpomba ingumi nyine arankubita
cyane yewe buca hano mu maso natabona ariko umuntu twara mumenye nyine turi cyo mutubukorera turi ceceke aha hantu rero aha hantu ntago bahanyura ari nijoro cyangwa mu gitondo zindutse na hantu habi kuko nange barahanga ubite bashaka kumirika muri amukingo nyine hano abo baturanyi baramubona baranamumenya baramaze se umujijije iki harangije nyine kuko nta kintu nari gukora nabonaga nyine banasinze ndabihorera ndigendera n'icyo cyatumye mu mwihorera ndetse ubundi wajye ubona umuntu aha hantu ntago bahanyura ari nijoro cyangwa mu gitondo zindutse na hantu habi kuko nange barahanga ubite bashaka kumirika muri amukingo kuko nta kintu nari gukora nabonaga nyine banasinze ndabihorera ndigendera abantu batahura n'ikibazo ngo bagutabare ahubwo kwishyize irondo ahubwo mukanaserera kuko nta nayo ngo nafite abantu irondo rya wagira ngo ntamuri bariho bigenda bite kubera iki mudatabarwa kandi mwishyura iryo rondo turahamagara n'abashinzwe umutekano bakavuga ngo bararwaye abandi ngo ntibahari ugasanga nta butabazi buboneka bwaho kuko muri iyi minsi bateye umudamu icyuma arahirya nari nge nari nzinze ko njya gushaka ubwatsi mu nkunda amahora ariko twatabaje tubara dutabara oya umudamu amutera icyuma twese turi ubwo bari bagiye no kumwica nuko nabaye matungutse batwirukaho no mu gitondo kubera iki imbaraga zikoreshwa bishyuza amafaranga y'umutekano atari zo zikoreshwa kugira ngo umutekano ugere ku muturage ntago izo mbaraga mu by'ukuri bagombye kurengana inzego abaturage bakarenga inzego z'ibanze zikabarenganura zitanga amakuru niyo tubahaye amakuru ntacyo abasha gukora mwumva ko ibikorwa iki ndeba nk'ubuje bundi batera umudamu icyuma nabwe byari saa munani n'iminota itanu nabwe niko bahantu bari kuhategera ibyo ku biti na hariya muri rompuye umusore kwa ngo utara bashenye hepfo ntimwarebye uburyo mwashyira wenda n'amarondo bambwira ko bidashoboka kuko ngo ntabwo buri muntu wese bahashyira amarondo ngo amarondo ngo abari abayobozi b'amarondo ngo b'inkeragutabara ngo abaturage nibo bajye ngo baje bacungira buri umwe wese ngo tugomba kwicungira umutekano kandi ari umuyobozi gusa wakongera iki turakoze cyane noneho mu gitondo rero ngiye naho nanjye banyirukaho abajura batatu oya abagabo harimo umugabo muremure w'urukara hari imbere muri rwarunze itaka mu gitondo cya ryari saa munani Mukamana avuga ko ahagana isaa munani z'amanywa ubwo yari yerekeje Nyabugogo yahuye n'abagizi ba nabi bakamwirukankana Imana igakinga ukuboko ndetse agahamya ko aba bashobora kuba aribo bivuganye nyakwigendera Kirabura kuko bahise berekeza muri iyi nzira Kirabura yiciwemo njye ndumva aribo bagiye nabi uyu muntu kuko njye nabyutse saa saba n'iminota mirongo itatu noneho mfata imifuka maze gufata imifuka hari abadamu twajyanaga kuko nanjye ubushize baramushije bari bane yarahiye aho twishyira hamwe tujye tugenda twese igikundi noneho mpageze kuri telefone yanjye paka ibayijyanye nta mafaranga ari muri telefone guhamagara muri cyumba ahamagaza ndavanika niyemeze ngende ndagenda ndi kureba hariya mu rutoki niho bategera nagenda mpageze nagiye kubona abantu bapfundutse muri ura rutoki ari batatu ariko niruka umuntu umwe niwe anyirutseho ari umugabo muremure w'urukara ndiruka ngeze ahagana haraguru ndakata mu mazu nsa n'uwikinga nagiye kubona mbona wa muntu aje atya aje ino nzira yacu noneho hashize umwanya agana hano haguye umuvandimwe nyine nge nandi hirya ariko inzira yari imwe iza hano noneho hashize umwanya nakomeje kubuza abantu bamperekereza utujyana mbona noneho hano noneho ikintu harakwamukangira n'undi wanyirukagaho mbona noneho batambitse ari batatu bakwirukankana nta magambo bakubwiraga nta kintu bamvugishije banyirukagaho nanjye nkiruka akanyiruka nanjye nkiruka bigeze arahagara abonye ngeze ahari amatara ko bikaze birakomeye ni ugushyiramo imbaraga z'ubutabazi ni ukuri bashyiramo imbaraga turavuga ati turashyiraho amarondo ese amafaranga twishyiraho amarondo nayiki ugasanga abashinzwe inzego z'ibanze ukabona ntibabyitayeho inzego z'umutekano zirimo polisi ndetse n'urwego rw'iperereza bahageze kare aho hatawe muri yombi umugabo utari wakamenyekanye nyuma yo kuhagera yabona uyu murambo akaburamo ifoto ndetse yabazwa akajya yinyuramo abaturage ntibanamumenye kuko ari ubwa mbere barimo bamubonye akananirwa no gusobanura akazi akora kuko yari yavuze ko ari umukanishi nyuma y'ibyuma yari asanganywe ariko hahamagarwa inshuti ye ikavuga ko itamuzi akanika uyu mubyeyi akavuga ko akurikije ingano ndetse n'indeshyo y'uwamwirukankanye mu gicuku ari uyu watawe muri yombi nta kabuza oya ni nawe n'ibindi bihungu bibyibushye ukije uyu bambitse amapingu urabona ikirere kijya kungana
kabisa na wane na wahu. Jibu nyuma yo gukusanya ibimenyetso umurambo wa nyakwigendera wa Rukinava amaraso mu mutwe wahise ujyanwa ku Kacyiru muri laboratwari y'u Rwanda y'ibimenyetso bya gihanga byifashishwa mu butabera kugira ngo ukorerwe isuzuma. Tukaba tukiri kugerageza kuvugana n'abayobozi ku mungenge z'abaturage ku mutekano muke bavuga bafite muri aka gace ubwo bazagira icyo batangaza ku kigiye gukorwa tukazabigarukaho mu makuru ya cataha. Ibarushimwe biwe kike Kristia BTN TV i Kigali.